Hashize igihe najya gusura chéri wanjye, reka nze nitegure njye kumureba. Ibaza asanze nambaye bino byenda bimeze gutya we, nka runo rushati. Ako se ko yari yambwiye ko azaza kunsura, ariko reka nze nitegure njye. Ubu se zino nkweto zanjye ko ari nyinshi ndajyana izihera? Gusa ubu njyane bote, ndajyana botera, ariko bote babona ndi umushumba. Gusa njyane iya gisirikare, ariko reka nze managure kano mba, ariko njyana ndabona ariko kanatwika. Aya mazi ni na menshi, nzakoresha n'igihe. Reka nze ngire vuba njye kureba chéri, nze mbanze niyuzuze ku buryo nkora sharp sharp, ubundi nze njye kureba icyuki kabisa. Nari nyikumbuye icyuki. Inkweto yanjye rero yo nta nubwo inagoye, yoyo ni uguhita nyihanagura vuba na vuba, narangiza nkahita njya kureba umwana. Yoyo iranatwika se kitanagoye. Inkweto yanjye ni umuti kabisa. Iyo ndangije kuyikuba gutyo, ubundi biba byarangiye, ubundi nkahita njya kureba umwana. Kanze n'iyi ngiyi nyigire vuba, ubundi njye kureba umwana. Inkweto yanjye nta nubwo nari mperutse kuyambara. Ye baba we, ubu kino cyangwa cyanjye kirakora umutiro, kirakora umutiro, ariko ndabona ari fresh. Reka nze nanure na tuno dukweto twanjye n'ano mazi. Tuno dupima ariko natwo turatwika tu. Ko ndi ku cyangwe, reka nze nkinge gato yanjye, ubundi njye kureba umwana. Gafunguze, reka nze nka gusa. Ubu ngubu ngiye nkasanga nawe uhari, ariko nifunze kino cyangwa kiratwika tuno turi he? Ariko se ubundi uwamuhamagarara? Reka nze ndebe namba yiwe, ubundi muhamagare. Ntabwo mwiza ku rusengero. Reka nze muhamagare, ubundi hite nze njye kumureba. Allô chéri, allô chéri. Vuga. None hitegure, ngiye kuza kugusura. Eh chéri, ugiye kuza kunsura? Ntacyo, nanjye nari ngukumbuye. Kinze nta kibazo, ubu ngubu ngiye kureba umwana. Ko nifunze tuno turineti twotwo twonyine turahita tunkorera umuti. Ubu ngubu ngewe ubu ngubu ngiye Nyine nyine. Nifunze, ariko runo rukweto rurabikora, ariko ubundi chéri wanjye.